Igitondo cyiza, none tubahaye ikaze muri iki gitondo cy'umugisha tubonye kugira ngo dushime Imana, tuvuge ku ijambo ryayo, tuganire ku ijambo ryayo. Tubahaye ikaze cyane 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 mwebwe abakurikira ikiganiro cyacu na Matayo ndetse n'ikiganiro Soir mugezweho na Bizimana Adrien. Tubahaye ikaze kandi twishimira cyane ko mufatanya natwe gusoma ijambo ry'Imana buri munsi, uko twabonye uburyo Imana ihabwa icyubahiro kandi mukomeze kugubwa neza aho muherereye hose. Kristo akomeze kubabera ingabo ibakingira mu byo mukora byose bya buri munsi, kandi ibyiza byose bituruka mu rukundo rwe akomeze kubibahera ubuntu mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Mwami Yesu, turagushima cyane muri iki gitondo cy'umugisha uduhaye. Turakunezerewe cyane kuri Umwami wacu kandi Umukiza wacu. Turakunezerewe ko twabyutse amahoro mu ijoro ryakeye, twabyutse dusanga turi bazima duhumeka, abo mu ngo zacu nabo bameze neza. Turagushimira ubuntu n'urukundo tugira buri munsi, uko bukeye n'uko bwije, ukaduha ibidukwiriye kugira ngo imitima yacu irusheho kunezererwa no kuvuga aho tujya hose. Gendana natwe rero, tuboneshe ubugwaneza bwawe, kandi ikime cy'imigisha yawe kibe kuri twebwe iminsi yo kubaho kwacu yose, mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Tujye gusoma ijambo ry'Imana rigufi, ndagira ngo dufatanizemo gusoma Zaburi y'ijana na rimwe umurongo waho wa gatandatu. Zaburi y'ijana na rimwe umurongo waho wa gatandatu aravuga ngo amaso yanjye azaba ku banyamurava bo mu gihugu kugira ngo tubane, ugendera mu nzira itunganye niwe uzankorera, uriganya ntaza mu nzu yanjye, ubeshya ntazakomerezwa imbere yanjye, kuko bukeye nzica abanyabyaha bo mu gihugu bose kugira ngo ndimbure inkozi z'ibibi zose zimare mu rurembo rw'Uwiteka. Amen. Amagambo ngiye gusoma ni amagambo akomeye, ntabwo nyavugaho amagambo menshi cyane, nankura komento nini cyane, ariko ndagira ngo dufatanize hamwe kumva ano magambo n'igisobanuro cyayo. Ijambo ry'Imana ni ukuri, ijambo ry'Imana rifite imbaraga zikomeye cyane. Wanditse Zaburi ni Zaburi ya Dawidi, yavuze ngo amaso yanjye azaba ku banyamurava mu gihugu kandi ngo tubane, ugendera mu nzira itunganye niwe uzankorera. Amaso yanjye azaba ku banyamurava bo mu gihugu kandi ugendera mu nzira itunganye niwe uzankorera. Ndagira ngo impamvu nshaka kuvuga kuri aya magambo nuko mbuze amagambo meza nabivugamo, ariko nuko inshuro nyinshi gukiranuka cyangwa se gukora ibyiza, iyo mvuze gukiranuka rye biba ari ijambo riremereye cyane, abantu baryumva bakavuga se nidukiranuka. Ariko twe turavuga ngo uwizera ni abeshwa no kwizera kandi bikamuhandukira gukiranuka. Amagambo ari simple, ariko reka mvuge ngo ugerageza gukora imirimo myiza wese, ugerageza gukora imirimo itunganye wese, uwo nguwo arahirwa, kandi ngo amaso y'Uwiteka amubaho. Abakuru b'abanyamurava bari mu gihugu ahantu hatandukanye muri serivisi zitandukanye kugira ngo babane nawe, kandi ngo abo bantu bagendera mu nzira zitunganye, ngo niba Uwiteka azemera ko bamukorera, akemera imirimo yabo. Haleluya. Akemera ibikorwa byabo, akemera imigambi yabo. Abo ngabo bafite imitima itunganye, abo ngabo bagendera mu nzira zitunganye, ibo ngo bazakorera Uwiteka. Izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo rihimbazwe. Ndamubwire ngo niba ukorera Uwiteka umutima wawe utunganye, ko ufite umugisha ukomeye cyane. N'ejo nabaye nkubikomeza muri Le Matin, natambukije ku munsi w'ejo. Najya nkubwire ngo niba Uwiteka akunezererwa akakwishimira, najya nkubwire ngo ibyo nabyo ni ubutunzi bukomeye cyane. Icyakora benshi ntabwo babibona nk'ubutunzi, ntabwo babibona nk'ibintu byo gushima, ntabwo babibona. Niyo mpamvu uzakunda kubona imirimo yacu yo gukiranuka tudashaka kwigira ibintu by'ibyirato byacu ngo bibe akarango ka buri munsi, kubera ko ntabwo tuyibona isumba gutunga amafaranga menshi, ntabwo tuyibona isumba kwiga amashuri menshi, ntabwo tuyibona isumba kubaka amazu meza, ntabwo tuyibona. Bityo bigatuma twitrading off n'ibidafite umumaro, ukabisimbuza ibidafite umumaro, ugahitamo amahitamo mabi, ugatoranya nabi. Nyamara kubwira abantu cyane cyane aho se n'umwe bagiye gushaka, iyo tubabwira turabwira ngo ntabwo dushaka icya mbere dukurikiye ari ubutunzi umuntu yagezeho, ari amafaranga umuntu yagezeho, bagatubwira oya muratubeshya, amafaranga ni ngombwa. Mwebwe se nimuyafite, mwebwe se mubayeho mutatunzwe n'amafaranga? Nibyo, dutunzwe n'amafaranga, turanayakorera buri munsi uko bukeye n'uko bwije. N'ubungubu tuba tugiye mu kazi kugira ngo tuyoshaka amafaranga, tunga imiryango yacu, nibyo rwose. Ariko najya nkwibutsa ikintu kimwe,
Ntabwo uramutse ufite ibibazo mu muryango uterwa n'urugo n'urushako n'ibindi byose, amafaranga akugirira umumaro. Aravuga ngo nakwemera nkicwa n'agahinda ariko nkagenda mu kimodoka cya Vewiti, nakwemera nkicwa n'agahinda ariko nkatura muri etaje. Ariko ijambo ry'Imana ryo ritubwira ibitandukanye n'ibyo ngibyo. Bitubwira ko dukwiye kunyurwa n'ubuzima turimo, bitubwira ko dukwiye kunezezwa n'ubuzima turimo, ahubwo bikatubwira neza ngo kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka, kandi ngo kumenya Umukiza bimbereye ubutunzi bukomeye cyane. Ari umuhanzi wadirimbye indirimbo, sinzi amagambo yakoresheje, ariko avuze ngo kumenya Umukiza bimbereye ubutunzi, bimbereye amahoro, bimbereye ibyiringiro, kumenya Umukiza. Haleluya! Kumenya Umukiza rero nabwo ni ubutunzi, kandi dukwiye kunezezwa nabyo, tukanezezwa nabyo, tukaba proud yo kumenya Umukiza, tukaba proud yo kumukorera, tukaba proud yo kumwamamaza. Haleluya! Tukaba proud yo kuvuga ngo Mwami wacu Yesu uri ingabo idukingira, ha, uri ingabo inkingira, uri igihome cyanjye, uri ubuturo bwanjye, iminsi yo kubaho kwanjye yose. Kandi avuga ngo abo ngo bagendera mu nzira zitunganye nibo bazakorera umwami wacu. Abagendera mu nzira zitunganye nibo bazakorera umwami wacu. Abagendera mu nzira zitunganye nibo bazakora ibyo umwami wacu akunda. Abagendera mu nzira zitunganye nibo bazamamaza ubutumwa bwiza. Abagendera mu nzira zitunganye nibo bazandirimbira nkumva ndanezerewe. Abagendera mu nzira zitunganye bazavuga ubutumwa nkumva bigeze aho nifuzaga ko bigera. Abagendera mu nzira zitunganye nibo nzakoresha imirimo ihambaye cyane, nibo nzakoresha impact y'ubuzima, bagakora ibishimwa nanjye nkabakoresha, kandi abo ngabo nkabarinda, nkuko umurongo wa gatandatu wavuze, abo ngabo nkabarinda ngo amaso yanjye azaba ku banyamurava mu gihugu kugira ngo tubane. Abo ngabo nzabana nabo, iminsi yo kubaho kwabo yose nzabana nabo, nzabarinda, nzabashyigikira, nzababera ingabo ibakingira mu buzima bwabo bwa buri munsi, nzababera ingabo ibakingira mu mirimo yabo ya buri munsi, nzababera ingabo ibakingira mu kazi bakora ka buri munsi, bazinduka bajya mu mirimo itandukanye, nzababera ingabo ibakingira. Kandi ngo uko bukeye, nta jambo nifuza ko mumenya, rimwe mu dukure no kuvuga, tukavuga ngo Imana y'inyabuntu n'inyarukundo, nibyo, Imana y'inyabuntu rwose yuzuye ubuntu bwinshi, yuzuye urukundo rwinshi. Ariko kitoranya rwose n'akandi kajambo gakomeye cyane, ngo uriganya ntazaba mu nzu yanjye, ubeshya ntazakomerezwa imbere yanjye. Ngo ntabwo ikinyoma abafite ibinyoma ariganya abeshye, ntabwo bazakomeza bakomeye, ntabwo bazakomeza bafite ibyirato, ahubwo hari abazagera Imana ikavuga ngo enough is enough, stop, rekera aho ngaho, kubera kubeshya, kubera ko ufite uburiganya, ntabwo uzakomeza gukomezwa imbere yanjye. Uko bukeye, bavuga ngo uko bukeye, bavuga ngo uko bukeye nzica abanyabyaha bo mu gihugu bose, kugira ngo ndimbure inkozi z'ibibi zose, nzimare ku rurembo rw'Uwiteka. Ariko tujya twibwira ko Uwiteka akomeza akabirebera gusa nyine, tukavuga ngo Uwiteka arabirebera, arabirebera, ariko ntabwo ari byo. Hari igihe Uwiteka amanuka gufata umwanzuro kugira ngo akemure ikibazo kiri mu bantu, gitezwa n'izo nkozi z'ibibi. Izo nkozi z'ibibi zigambanira abantu, zica abantu, zikora ibibi, zikora ibibi byose, amabi yose, zinyaga iby'abantu, zigira gute. Izo nkozi z'ibibi hari igihe Imana iza ikazihana, kandi ntabwo izihana zikubita umunyafuguza, ishobora no kuzica, izo no kuzica. Ngira ngo mbibabwire nabyo mubimenye ko Imana ishobora gutanga ibwiriza rikomeye cyane ryo kugira ngo inkozi z'ibibi zayogoje abantu, zabujije abantu amahoro. Usanga umuntu yabujije abantu amahoro muri karitsiye, arabariganya, arababeshyera, agira gute, agira gute, agira gute. Hari igihe Imana ijya imanuka ikavuga iti ibi ngibi birabaye, ibi ngibi enough is enough, ibi ngibi birarenze, reka nanjye aba bantu mbakize, aba bantu reka mbakize uyu muntu, reka mumukure. Ubwo buri munsi rero bazajya ngo yica abanyabyaha kugira ngo abantu b'Imana babone amahoro. Ntabwo twivuza ngo abanyabyaha barimbuke bapfe, ntabwo ibyo twivuza, tuvuza ngo bahindukire bamenye Kristo, bagendere mu nzira y'amahoro, inzira itunganye, maze n'abandi bera b'Imana baje kugira amahoro mu buzima bwabo bwa buri munsi. Muhindukire rero, kandi mwebwe abakurikiye inzira y'Imana mumenye ko Kristo ari kumwe mu maso yanjye y'Imana ngo aba ariho, mwebwe mugendere mu murava kugira ngo mubashe kubana na kandi ngo mubone uko mumukorera munezerewe.
izina ry'Imana rihabwe icyubahiro, mugubwe neza kandi umurava mukomeze, ntimugire ikimwaro cyo gukomereza umurava we, ntimugire ikimwaro cyo gukomeza gukorera Imana. Hari igihe umuntu aturakavuga bimeze gute, bimeze gute, oya turakomeza gukorera Imana. Harimo ubutunzi bukomeye cyane, nkuko mbaza imisimbi ibabwira ni bonus ikomeye cyane. Kandi dukomereze muri uwo murava w'Imana, dukomeze twe gucika intege, kandi nitudagusare tuzasarura. Haleluya, tuzatunda imiba tunezerewe. Kadushime Mwami Yesu, turakunezere muri kitondo cy'umugisha, uri kumwe natwe, amaso yawe ari kuri twebwe ibihe byose. Gendana na buri muntu wese ugukunda, utwiteho, uturagire, kandi ibirenge byacu birinde gutsitara, tugendere mu rukundo rwawe n'umurava wawe ibihe byose, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ugendere mu mucyo uyu munsi, kandi Yesu akubere gukingira ibibazo by'amakuba byose bitandukanye, kandi ijisho rye riguhoreho ibihe byose, wowe n'umuryango wawe ibihe byose. Amen.